Ashimwe tugihagaze dufungure Bibiliya zacu turebe mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 18 itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 18 ndasoma haravuga ngo kandi Uwiteka Imana aravuga ati si byiza ko uyu muntu ubu we aba wenyine Reka muremere umufasha umukwiriye kasubiremo kandi Uwiteka Imana aravuga ati si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye kadusenge Uwiteka Mwami Imana yacu mu izina ryiza ryera ry'umwana wawe Yesu Kristo tuje imbere yawe muri iki gicamunsi muri ibi birori dufite umunezero ku mutima wacu Mwami Imana turashaka kugushima kubw'ubuzima bwa Nelson na Eunice turashaka kugushima Mwami Imana kubwa urugendo rwose ubagendesheje ukabagejeje iki gihe ariko ikiruta byose turashaka kugushima ko bamenye Yesu Kristo Mwami Mana baje hano baje gukora icyo wowe Mwami Mana watangiye urivugiye uti si byiza ko umuntu aba wenyine Mwami Mana n'icyo cyose cyose cyo gutinda ngo ntihazagire umuntu n'umwe ubwo baza umwe muri bo azaba wenyine kuko ni wowe ubwivugiye ko atabigisha
Thank you.
coma. Donc oui, il est venu à la base. Non, il est là. Mon niveau de matin, je suis encore Sengero isukwa shaka ni imbere si inyuma inyuma ikakurikira kandi iyo wageze isuku y'imbere ufite ibitekerezo bizima n'imyambarire iba mizima n'imisokoreze iba mizima n'imiganirire iba mizima nonero turaritse umuhungu n'uyu mukobwa ngo nabo bagira ibitekerezo bizima twese duhurire ku mana kuko rero ari ibihurirwa ku mana reka twumve ijambo ry'Imana rivuga naravuze nti nzaba umunyabwenge ariko wumva kure uyu ni umunyabwenge Niche. Nuko Imana yaremye umuntu utunganye
bishakiye ibihimbano byinshi Imana yaremyaga amatungo ku ishusho y'Imana impumeko y'Imana arangira ahinduka none se Mana uzi ko ukundanye na Eunice uzamperukira ntaza Imana yaramuremye iramwuzuza pe ku ishusho yayo arangira ahinduka iyo rero utubaha Imana ntuzubaha n'umugore wawe hari isomo ryanditswe nabi muri Bibiliya ngo udakunda umuntu yabonye ntazakunda Imana atanditse ati utangiriye ku muntu ahubwo udakunda Imana ntazakunda umugore we ntazakunda umugabo we bikomoka ku Mana si ugukunda umuntu ngo bikwereke gukunda Imana ubwo ni ugukunda Imana ukareka gukunda uwo mashyaka urwo rutarimo gukunda Imana rudakora icyaha ruzafatirwa nta mahoro y'umunyabyaha Imana yari ni umutunganyi nawe watoranije Eunice aragutoranya ubungubu murumva mwuzuye hejuru ye nimubanziriza ku Mana ntabwo bizahinduka nubanziriza ku muntu kuko hari icyo umuca bizahinduka ukundi igice cya cumi cy'umubwiriza nanone umurongo wa kabiri ijambo ry'Imana icyo rivuga umutima w'umunyabwenge uri iburyo bwe ariko umutima w'umupfapfa uri ibumoso basi umutima wagiye ibumoso si ikibazo uwavuga ko ari umutima wawe w'uburyo cyangwa uw'ibumoso umuntu ukora ibyaha umutima we uri ibumoso umuntu udakora ibyaha umutima we uri iburyo none se mbabaze abafite umutima wabo iburyo batagikora icyaha mbaze ngo ni bangahe ubasha kuvuka warambutse umutima wawe uri ibumoso wakunda Imana ikakugira Imana ikawushyira iburyo wari iburyo ukajya ibumoso wawe ntiwavukanye kamere wavukanye ikajya ibumoso igatsindwa n'icyagiye iburyo nta wundi rero uzakugukorera kereka Yesu Kristo byakozwe mu magana cumi na kabiri ati nta wundi agakiza kabonerwamo tuve mu magambo yacu twumve icyo Imana ivuga nta nama uzagira umukobwa nta nama uzagira umuhungu ngo wubake urugo rutunganye wowe si wibagira umutima wawe uri ibumoso uzawukura ibumoso si ugushyira iburyo kereka Yesu Kristo kamere y'uwavukanye aho yari ikahimuka Yesu Kristo akahagira kamere akahashyira kamere nziza ugatunganya Imana mukagira urugo rwubaha Imana kuko Imana mwari mufite umutima ibumoso none ushyize iburyo nta wundi kereka Imana umurenge wawe
nanone dukomeje icumi murongo wa gatatu kuri kwa gatanu hari ikibi nabonye mu isi munsi y'ijuru nicyo gicumuro gikorwa n'umutegetsi mu butegetsi bwe abapfapfa bagashyirwa imbere imfura zigasubizwa inyuma nabonye banetwa bagendera ku mafarashi nabyo ibikomangoma bigenzwa amagoma nk'abaretwa ibintu byacuraga ibi rero icyo bivuga ni ukuvuga ngo nabonye abanyabyaha abakora ibibi bicarwa ku ntebe bahabwa imyanya y'icyubahiro abakiranutsi badakora icyaha bagizwe abahezwa bafashwe nk'abambayeho muri iyi si barabimana mu byumve ntabwo uzahabwa igihe wubashye imana nk'uko biri bizitabwa igihe wishakiye ibyabo bitandukanye n'imana umugabo wawe azagukora n'ibyiza byinshi umufungishe kandi iyo gukora ibi kuko niba ukora kuri ibi azashaka ko umugabo wakora ibi umugabo niba akora ibi azashaka ko umugore wakora ibi umugabo ubaha imana ariko umugore we ntayubahe umugore we agakunda akayoga agahiye akakenga akagahisha oya umugabo niwe wakundaga akayoga umugore ntagakunda akawuza ku nge abandi bakuru bashimishira abagabo babo akayoga none we wabayutse kandi wari wubashye imana mu byumve igihe warongoye n'iryo shyano warongoye n'iryo shyano urapfuye amenyera akayo cyangwa akagure akamwe nuka uzashoka nuko umugabo wahatse umugore ngo yenge akayo umugore areka atambeka atambeka akamukorera ibindi byiza byo ati ibyo wakora byose ntabonye akayoga ntabyo ngo cyane ikibazo umugabo niba akunda inzoga umugore ntayikunde ni ikibazo umugore niba akunda inzoga umugabo ntayikunde ni ikibazo ntibahurire ku nzoga cyangwa se bahurire kwa yesu gishyigisenyuma akaba umukirisito ku izina akaza bakandikwa mu itorero ari umukirisito ndetse atanga icya cumi ariko afite utugeso runaka umuhungu ntadufite afite utugeso runaka umukobwa ntadufite iki cyo gisenyi ngo manzi n'ishuri nawe Eunice mugerageze guhuza muhurire muri bibiliya mwumve icyo bibiliya ivuga ntimwigane n'abaturanyi banyu mwigane yesu igihe abantu mwashyingira mwe muri yesu umukiza umugore ukamukiza by'intego yamubaha imana tuhora wigereka mu kibi kugira ngo wa wundi wahawe uzamukurikire yesu kristo iki cyo bibiliya ivuga aha ngaha nturebe ngo uri gukurirwa abisi bari gukurirwa kuri iki
gice cya cumi mu wa cumi na gatandatu wayuguwe iyo ufite umwami w'umwana muto kandi ibikomangoma byawe bikaba biryagagura uwonyisha umwami w'umwana muto ukagenda mufatanye mu biganza
cyaso ni mufite abantu baza kubara mu nsa ndongo nuko ituri hepo kishira iyo duhe mu giye Yesu tuba duhe mu Mama, urumvise. Yuzi, urumvise. Tose. Uze ko kugeze mu cyane. No ku mutima no. Wabasha kugira cyo ku mutima afite ibindi bibazo. Ndabibona se. Imana ibireba. Binde ka mwisanzanira mukora amahano. Imana ibaha igihe cyo kwihana. Mukora icyaha. Muzi kandi ko muri mu itorero ry'Imana kandi muhebuka. Is the way you might be in the end. I don't care to hear Muka, Oh,
So I thank you.
you, Jesus, for. Oh,
Chi
shimo.